urukundo rwubakirwa turusenya iri hamba n'uruhinga mana y'urugi ubyumva ibi bintu turabyumvira yagusabye nkabaza urukundo tuzarasenga urukundo rwapi ndahari kubatumikira n'umwanzi w'amahoro uba umwanzi w'amahoro ntibakagwiza ubutunzi n'agakundu ntihazagira urukundo iri hamba n'uruhinga ari hehe nzabashakira hose mu muhanda nzahagera mutsizira haruguru y'inzira bwira Imana y'urugimbo yabahinga sivyo y'abanyarwanda mana ya Kirimana yuhi bacugane ya Rwabugiri yazagira umuraza utazarara urwanambe ibikurambere ntituzigera tubura ibitambo imihanda nzazigira ruguru y'inzira munsi y'inzira ntazagire n'umukundo undi urukundo rwubakika turusenya mana y'urugimbo bacugane ya Rwabugiri umuraza ajya arara rwanambe nzi amahoro mukuru ariwe ninde wo kubihinyura uzagenda unyaruke utebuke utabare agahungu kaso kazakura katarorera kazaratura umusore ararababara azajya ararababara bari iminsi natekereza umwe yibakirwa igaruriro ry'umugezi yandiza ahisoko izahabwa ibigabiro ntange nzatebuka mama yiwe suwe ikintu kirongeye kirangije mana baye koko ubu nta munanga ngo azamfashe mayiwe mana yanjye we suni igiti kimfashe koko noneho kiranyishe mana we suwe mana we ninde wanabara koka kamara mvanya hano hantu koko sano hantu nibikibira ku buryo byica abantu kiroge wese mbaye iki kano kanya kuko nje ndi muzima ubu mbaye iki koko mwana wanjye humura hari imbaraga z'umwijima zirimo kukugendaho ndabibona ko ufite ibibazo ariko turahari ngo tukube hafi turahari ku bwawe biki urinde se ntabwo ndi kukubona ese ninde umvugishije mana yanjye ndabona n'ibiyumva mu mugongo mumeze mute se Pirine? Meze neza nta kibazo. Ashamura abana babi. Ako se reka mubaze. Mwe nta nubwo mujye nubwo ukintekereza nyine ubushuti bwanye nawe bwararangiye. Tuko se nadi kubizi neza yuko turi inshuti kuva na kera. Nareka kugutekereza amatekerezana. Shabyo nanga bari sawa. Iyo mitware ntago. Ahubwo nyine nawe urabizi. Nyine akazi kaba kabaye kenshi bigatuma umuntu yihugiraho noneho guhamagara nyine ugasanga biragoranye. Ariko ari usigana ndutisha akazi koko. Umuntu twabaye inshuti ndi umwana ndi umukobwa turakurana ndashaka ndashyingirwa ngiye kubyara kangahe. None se sinza kugusura arega nawe ujye umenya ko uri umugore w'umugabo se nava mu kazi saa 4 nkaguhamagara. Ntukimpamagara ntukigire ute mama wawe sameza ameze neza. Sewe murabona umusheri ibyo by'abasheri bubyihoreye ahubwo se mva mubwire hari amakuru numvishe ariko
ariko nyine ntabwo nyafite gihamya neza, ndacyari mu iperereza. Amakuru Hari amakuru numvise ku mugabo wawe, ariko wanjye kandi mugabo wawe mukuru rwoko ki? oya ntabwo nahita nyakubwira ubu ngubu. Shari reka nkubwire, nawe sinkunda ibintu byo kunyicisha amatsiko ngo caha ngo cango kugira ngo uhinguke Nyanza. Mbwira oya urumva uko biri kose ugiye kumbwira ugiye kumbwira ko ufite amakuru ariko n'ubundi ushaka kuyambwira rero yambwira. Ni mabise cyane meza mpangayike cyane ishimwe. oya nta na kimwe urakora muri ibyo, ahubwo wowe nimara kuyaperereza nayamenye neza njye nzaza nyakubwira, ariko ubu ngubu ntabwo nyine ndabimenya, ni ibintu nyine mba ndi kumva hirya no hino, ariko nyine ariko abantu banagira amagambo, ariko wanambwira ntacyo bitwaye we wambwira. Akasari ko turi inshuti, ko nzi kutakora ikintu kibi, nyine utanyifuriza ikintu kibi wambwiye. nyine ntabwo nakwifuriza ikintu kibi, nawe urabizi, gusa ariko kuyamenya neza nzaza. Ariko nyine umugabo wawe nyine shobora kuba nyine ari ukuntu oya nako ntabwo mbizi. Sari wambwiye uzi ko umutima wanjye ugiye guturika. oya nyine mbwira. ahubwo se abana bameze bate? Oya Shari wincabiranya wincisha ahangana hehe mbwira. oya nawe ibyo tubyumve. None uzi kuntu nkunda inkuru urumva wajya kuncisha aho kaje amatsiko ntumajye guturika. oya nzakubwira ari mbwira aho gatoya nta kibazo. gatoya ntaribe yandi ubu yabituza yambwira. oya mbwira aho gatoya ntacyo ndaza kukwandikira. kajya unyumvira se wambwiye. oya yewe urumva wari utangiye umbwira umugabo wanjye. oya ariko reka ndeke kubivuga. Shari uri gutuma mpangayika, ndumva ayo makuru agiye kumpura umutima. oya wihangayika, wihangayika, urabizi ari ibintu bituma uhangayika nabikubwira, kandi uzi ko ntakwifuriza ikibi, si ubizi. Shari umugabo wanjye ndamukunda usinindika. wari ufite abashyitsi se? ntegereje ariko genda urebe uwo muntu nyine. nsanga bitekereje ariko nambwira ntukerwe unyicisha amatsiko ukajya uwo muntu uje. se ninde ukomangara? ukomanga cyane. hari ikibazo? mumeze mute? ntabwo ari ngombwa, mfite ibingenzi. si ko numva ufite amahane. umva madamu genda gake cicika. hari ikibazo twaba dufitanye se? oya ntabwo we nagirana nawe ikibazo. akaga karagwira. umva mubwire tuza, hari ikingenza kandi ugomba kukimenya. ni igikirero kigenza. niwitwara neza urakimenya, ariko nuzamura amarere mu rugo rwande nyine icyo nicyo bagombaga kubaza mbere. mu rugo rwanjye rwanjye by'igihe kingana iki? ntabwo ari wowe ugena igihe mara mu rugo rwanjye. mubwire tuza, ariko ushobora gusohoka hano mu masaha, ariko surinde ntabwo ari ngombwa kumenya. uri muri iperereza ryo kumenya. unsanze mu rugo iwanjye uri kumbwira nawe ufite ikihe kibazo? vuga gake. we niwongera kununga urutoki mu rugo rwanjye, ukongera kununga urutoki manura hego kirisitu. ariko se winkoraho wintoba genda ikirayi. sinzi aho uvuye, sinzi ibyo wiriwemo, ariko se nk'ibi ni ibi. none se ngenda gutereta kuri kunyikaraga imbere kuri gusereka ninjire mu rugo rwande kwande. ushaka ibibazo cyangwa reka ninjire? nabiguha bebe. aha ni mu rugo rwa uzi ko utanzi. reka rero nkubwire, cyo wabonye ntuhaye amasegonda yo kuba uretse nkinjira. mwana utanyinjira mu rugo ngatangwere ku wondi we, utanyinjirira mu dusimuzi sinzi ikikugenza. nkubwire ariko usika imbeba zihunguye ivumbi zikicara ku meza. uri guseka cyane bikambangamira. kwishakoshi ngaho reka ninjire basi. kwande noneho reka nkubwire, noneho ndeba mu maso nkubwire, nturi bwinjire mu nzu yanjye. ntabwo nshaka kukureba, nturi bwinjire mu nzu yanjye. reka ninjire mubwirire hano. we waje ushaka kumubwira nyine ceceka mu rugo rwanda, ariko bite byawe ubundi how are you? tuza nyine nkubwire. ushaka kumenya ikiri kugerana n'umugabo wanjye unkunda cyane kuruta wowe nta nubwo ajya no kuvugaho, ahubwo bikiri ngombwa igirayo. umugabo wanjye ndamukeneye cyane kandi